Igihe unaniwe, ni nk'igihe computer yahaye commande idafite processor cyangwa idafite capacity yo guprocessinga ibyo bintu, ira crashinga cyangwa se igahagarara, ikanga kugira ikintu ikwereka. N'ubwonko bijya bikubaho iyo unaniwe cyane, ushaka gukomeza guforcinga gukora. Ariko noneho ikintu kiyobora n'umuntu, buriya urya neza aba afite imitekerereze myiza ku bijyanye n'ubuzima, akaba avuga ati: "Umubiri wanjye ndashaka ko ugomba kuba umeze neza." Ariko iyo birangiye, muri iki gihe tujye kuwureba ngo rero niba umara umunsi wose ureba comedy, ureba abantu batukana, kuko narabibonye hari abakina na comedy batukana, wenda ni uburyo bwabo bwo gushimisha abantu, ariko buvamo n'uburyo bwo kugira importance, kuko hari umuntu ushobora gukubita akayoberwa igitutsi atukana kuko ntacyo yumvise. Bivuze ngo rero ibyo ushyize mu mutwe wawe, ibyo wumva, ibyo ureba, ibyo ni nabyo ukora. Ngo mufate ubu bwonko bwanyu nka computer iyobora ubuzima bwanyu na.